Wereba umuzigo. Manu ubuse uracyabikora? None. Uzongera? Ntabwo nzongera. Wallahi Saidi Rabi ndamwica agacika. Radage sigiye kumfata da. Hapo ntabwo yamenyeze ko nzamufata. Yo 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 Mungu. Mungu bwana. Ewa. Asiko wambeshye man. Nakubeshye ahubwo ko tuba. Wese umuhungu wallahi ko warabuze kumara. Ntago ari cyane man. Hano wahageze kare ariko. Nahageze kare pe. Sawa ari wanegereje ndabyumva. Yanyaje subire wese. Uko natinze mu tuntu tumwe na tumwe nyine nanjye kubera inshingano zitandukanye. Akazuba karinze karenga kandi naje kakibura. Umurara. Mungu. Ogwana. Wallahi nta mixtape urasohora. Rasha. Subize se kuntu biri ari nabi man. Ewa none se. Uduceri twarabuze. Terukana mwana turebwa. Wa muziga ariko. Umuzigo ahubwo se ko wabuze man ngo tunawujumuze. Oya siga. Warabuze kweli. Wari uri no mu byari binzanye man. No muzi iminsi iciyeho. Nyine man umuzigo nawutsinze hano harya ntabwo nagushimishije. Hapi nahise sibwo tukibonana ugira ngo ubu sinari nkwana. Numvaga naragusonesheje. Ahubwo se ndabura nyine wagwaye. Turebe ibyari byo. Mbwira nyine njye nabyo binzanye man. Ndabura ubuzima nyine ufite umutedi se. Njye ntaribi we nta kibazo njye mfite. Njye ndabura tugende tujye kureba wagwana nyine turebe ibyari byo. Man njye byari byarananiye stress. Ako umuntu ufite inzara sha. Ako umuntu iminsi ababaza atarya ntabwo nyir'odore byaranze akawunga karagize. Ahubwo ndabura ubuzima. Nyine reka man tubanze turebe ibyari byo bikwereke. Njye nyine mbwira tugenda wumva. Pastor wewe. Pastor wewe. Nari iminsi nagira ngo nayendaga no kwibagirwa man. Man umuzigo sura boro nawutsinze se kubona ari neza. Basi mbwira man gusa man ngaho rero nshaka fatanye. Fatanye rero ku muzigo ngurebe wowe noneho uko ahanga. Oya ntabwo urenze. Umva se faster man. Kusemana shemuniga noneho iminsi tumaze tutavugana ayo musigo yawuriye akaba agiye kumfera ngo arawubuze se ariko ntabwo nabyumva ubu noneho ni pasu cyangwa ubukene bw'ibiceri nari mfite wabaye uguhita nguramo agakebo ko se ko ntacyo reka ntegereze ndebe. Oh, man. Oya, sigaho man. Ntabwo wandaburiza gutyo. Ntabwo wandaburiza. Nese nari nzi ahantu man wowe. Oya, sigaho man. Ni kuba twarazanye aha ngaha. Njye nawe wenyine duhaye. Ubu se inzara mfite man, ubukene mfite man, ndi umuntu wari gufata boro sina. Umuzigo niwe wawutwaye man. Wapi, ahubwo sinzi ibintu umuzigo wagiye. Ntabwo nahomba man zira M zose. Umuzigo uza ahantu miliyoni 2 man zose ntabwo byahanze, ntabwo wandengeza. Umuzigo urawuzana ahubwo ngiye mbabara umubwire. Ahubwo ugira faster niba waranahuriye. Noneho reka mbanze nkwereke. Twazanye hano tuje kubika umuzigo twari twagenje. Urumva twari twagenje. Wowe mbwira waranahuriye uzane dupasi. Oya ntako sinahuriye hehe man. Ubu phone mfite. Ubu hari phone mfite man. Umuzigo urawuzana. Urusu rufunguzo rwa genyero rwonyine man nizi borosi. Ahubwo we mbwira mwana umuzigo wawushyize. Umuzigo uzana. Ubu wenda bizi n'abarara bawe mwaraje muranzuka muraza mure. Wowe ubu nimundiye. Umuzigo ni warahuriye. Waza wewe wivuga ngo ndakuriye niba warahuriye zana dupasure. Nakose pasure iki? Dupasure wani wese umufita ndakira nsa. Aya mani sigaye zo ni kanuni z'abantu. Mbese ni kanuni gute? Mani ntabwo nabyumva nyine wekajya ibwami. Kankura buri noneho diro nzima. Hari umurara wanjye wo muri zino hudu ubuza amakuru yose. Noneho tumurebe turebe ibyo ari byo ko yaturabura abaniga baturiye imizigo. Sizo? Byumve mani byumve ahubwo fasta tubirinde. Okay ntacyo. Dusanze ukuri nimba rwose tugiye kureba umurara mukuru tumubaze amakuru. Ntabwo twababura baratwemeje. Peti vitesi ase ko utaruherutse kunsura wallahi waranyuzwe warambuze se ubu mfite telefone sinaherutse mama yarakuguriye agatelefone uje muri wudu uzabarara usarabona aho yicara ngwino nkwereka gera muve muri izo wudu nose mu rugo bameze bate mwana ko ubutaza ngo ndabura ntanza usigaye uri n'ibyaje ushaka kuzagwa amahanga. Noneho mwana umurara tuje kureba mu itata wakare ziriya nizo huduze. Ni hariya se? Noneho wowe ukwamye hano umurebe. Okay ntari bigerayo nyine ariko mani ntutinde. Ntari mwana. Muhungu tawakari, muhungu tawakari. Meze bite? Mambo vipi? Numvaga rero gusange hano wallahi. Ah, sha nava muri wudu zanjye sinone. Wabonye petit frère se? Ah. Abari muri wudu bataza ngasuza barara. Rero usoje umurara. Abona se dusigaye tungana sha uzi imyaka murusha turangana nose niki cyari cyo kuzanya ubu n'uzagusimbura. Urumva nakifuza kansimbura wowe ntabwo nzi. Nibyatangiye Petit uraho ndaje none se noneho mani irakajya ibwami niyo nakubwiraga nyine. Noneho ugiye kumfasha tubirengeze. Ase mani ntugakorane n'abantu mwagiye mukorana n'abantu. Mani rero wacyana we umuntu aba yarakwinjije muri game azi kuri umurara ureba ukuntu uba ugaragara nk'umurara none ngo umwana yakuraburije mani. Umwana ntabwo yandaburije subizi. Ubundi nimba twarariye umuzigo ntukaruka ariko twaramwemeje n'ubundi turi abahungu ba street ujye ubyibuka se. Wowe nyine ukora ibya danje mani tumurangize. Kamugira inama wakinga ugiye kuzana uriya mwana ntumumagarire mwereke ukuntu ndi ndi n'umusinzi. Wowe narebe reka murabura dukore ibirangira sizo se. Shareka ino kajya ibwami nyamagare n'undi umurara yisoze kare iriri bitoki. Mungu figo. Yo, asa naho wari wakora mu mana. Ahangaha ni noneho umuhungu ndamuvugishije reka tumurebe akorera ibirangira sizo. Ntari. Umuhungu wamubonye. N'uyu. Yo, what up, my niggas? Bite se petit? Se no mu petit ko namuzi muri izo hood. Nawe ni umurara se. Mukajya ibwami ariko. Nige cyane igena ndumva se. None ngo bimeze bite ngo urashaka ibijyanye n'umuzigo wanyu mwabuze. Twebwe man twararaburije. Umuzigo wacu twari twawushyize ahantu ariko bangi yambwira ati reka tuze tukurebe nawe urebe ko wadushonesha kuko ushobora kuba nyine ushona nk'ahantu nyine waba uri. Njye rero ubundi njye muri izi wood izi ni wood zanjye nta kintu njya mbona. None wowe boy fata chance sigara aho ngaho undindiye kamwereke ibya danje ariko sigara none se. Wereba umuzigo Manu ubuse uracyabikora none uzongera ntabwo nzongera abararura bazi ubundi ni ndakuyoboye muri izi hood wacyana nini uraburiga yari inshuti yanjye bisanzwe ntabwo nkuzi ninkure ko uzongera ntabwo uzagaruka ngaha uzi izina ryanjye wapi uramuniga uramuzi twari tuziranye gutyo bisanzwe va hano wamwibagiwe uramuzi ntabwo muzi toka rero wa mudage akibona di Mbega abahungu cyangwa ko ndi umurara nkaba nzasubira itu arakatsinda.